Bakristo bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Tubahaye ikaze ku ruhererekane rw'ibiganiro by'amateka y'abatagatifu. Uyu munsi turaganira ku buzima bwa mutagatifu Yohani Batista w'Isale. Yari umusaserdoti n'umukurambere w'abafurere b'amashuri gatolika hagati y'igihumbi kimwe magana atandatu mirongo itanu na rimwe igihumbi kimwe na magana arindwi na cumi n'icyenda. Mutagatifu Yohani Batista w'Isale yizihizwa ku itariki ya karindwi Mata. Mutagatifu Yohani Batista w'Isale yari umusaserdoti wo mu Bufaransa. Yamaze guhabwa ubusaserdoti areba uburyo abana b'abakene batagira amashuri, biramubabaza cyane. Yigira inama yo kubageragereza. Icyo gihe za leta ntabwo zatangaga amafaranga yo kwigisha abana bose, higaga b'abakire gusa bashoboye kwiyishyurira. Nuko abanza gukoranya abo yabaga ashyikiriye bose, ubwe abigisha ku busa. Abonye ko abanyeshuri be bumva nk'abandi bose, yihatira kugwiza bene ayo mashuri n'ahandi mu gihugu. Bamwe ariko ntibashakaga ko abakene nabo biga, cyane cyane ntacyo bishyuye, kandi bakazamenya ubwenge nk'ubwo abishyuraga amashuri. Ibyo bitera abanzi benshi Yohani Batisita, bagerageza kumwica ariko biba ibyo busa. Ari umuruho ari n'andi magorwa, ntihagira ikibimuzigamo. Imana ndetse ituma benshi bumva neza Yohani Batista yashakaga kugirira abakene, maze babimufashamo. Bamwe ndetse baza kubana nawe kugira ngo bakorere cyane Imana batyo. Hanyuma abaha amategeko y'umuryango wabo, nibo bafurere b'amashuri makristo mujya mwumva, Frere des Ecoles Chrétiennes. Igihe mutagatifu Yohani Batista apfuye, abo bafurere bari bamaze kuba benshi cyane. Abo bigishije kandi kuva ubwo ni ibihumbi byinshi. Yapfuye amaze imyaka mirongo itandatu n'umunani, yanditswe kandi mu gitabo cy'abatagatifu na Papa Leo wa munani.